mwakaze nanone kuri Bounce the Life TV. Wino wa mwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganu bitandukanye. Kumwe nange dohote uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese. Ukuntu mukomeza kudushyigikira, ukuntu mukomeza kubana natwe, ukuntu mudufasha mu gusanyiza ibi byigisho rwose ni imbaraga muba mudutera. Tujye kure hamwe rero ikigisho gikomeye. Abakobwa n'abadamu bajya bambaza. By'umwihariko abatarashaka cyangwa se abagiye kongera gushaka. Wabwirwa n'iki ko ufite imyitwarire y'uburozi ku mugabo? Kubera iki aguhunga? Tujye kureba hamwe imyitwarire y'uburozi ku mugabo ituma aguhunga. Kandi mwakundanaga rwose ubona ibintu bimeze neza ariko ukajya kubona ukabona yigendeye, biba byatewe n'iki? Inyitwarire y'uburozi rwose ni ukuyirinda, kuko nta mugabo n'umwe ujya uyihanganira, nta musore n'umwe mu rukundo ujya uyihanganira. Kandi uruzabireba ni imyitwarire ugira mu ntangiriro yo kumenyana cyangwa se mu ntangiriro y'umubano. Ni ngombwa yuko mumenya iki kintu. Umubano kugira ngo uzabe mwiza nuko urukundo rw'abakundana rugenda rubaho mu gihe, ntabwo bibaho mu kanya gatoya. Kandi nanone ibi bintu ugomba kubizirikana. Hari igihe uvuga ngo ukunda umuntu atari ukunda, aho gukunda ifoto cyangwa se ipica wamushyizeho, ukurimo kumwifuza, ukurimo kumutekereza. Ibi bintu rero mu ntangiriro y'umubano mugomba kubimenya ko akenshi utabyitayeho birakwicira, bigatuma umugabo yigendera kandi mukuri wabonaga ibintu bimeze neza. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda, wita wishyira mu myanya ako kanya muvuganye. Abakobwa n'abadamu iyo bagiranye ibihe byiza umunsi umwe cyangwa ibiri n'umugabo runaka cyangwa umusore, batangira kwishyira mu myanya bagashyuha bagashyuhirana. Ibyo bintu birambira umugabo kandi bituma abona neza yuko ari ibintu birimo gutekereza bitari byo. Kubera yuko kuba washyushye ugahita wimajina wenda mwana banye cyangwa se muri kumwe, hari igihe we aba abona ari ubucuti busanzwe agukeneyeho, wenda ibyo kubara nawe bikazaza nyuma kera kubera ko umubano wanyu warambye. Ariko kumara umunsi umwe ibiri itatu, umuntu umunsi umwe ibiri itatu ugatangira ugashyuha nkaho mubana cyangwa se muzabana, biramwangiza. Ntabwo ugomba gushyuha kubera yuko ubutamuzi. Kano ntanugu ubuze icyo ashaka muri uwo mubano, ntanugu ubuze uko yiyumva, uko akwiyumvamo. Rero yumva yuko utazi icyo ashaka, bigatuma yigendera. Ajyanwa nuko abona ko ari igikoresho cyawe, kikuzamura amarangamutima, kigukura mu bwihebe no mu bwigunge. Iki kintu uhora ushyuha ugahita wishyira mu myanya ku mugabo, biramwangiza, biramubihira, rwose ni igikorwa cy'uburozi. Bagore, bakobwa, mubyumve. Kabiri, igihe cyose ushaka kwigira uko utari, wigira mwiza cyane, ukamwereka yuko hari ibintu udashobora, ibintu utakora, ukigira yuko rwose uri umuntu udasanzwe. Iyo birambye ahita abona yuko utari umuntu ukwiye, kandi abiyumvamo ko urimo kubeshya ari byo urimo kwigira. Yiyumvamo yuko ushaka kumwirukana. Iyo wigira mwiza ugashaka kumwereka yuko rwose uri umuntu urenze, yaba ari ukuburenze ku myitwarire cyangwa se ku mafaranga, iyo bintu biramwirukana. Rero abadamu mwigize femme parfaite, perfect women, rwose nta kintu byabamarira ahubwo byirukana abagabo. Ugomba kuba wowe mukaganira ibyo akubwiye utemera, ukamubwira uti ibi bintu simbyemera, niba bitari muri values zawe. Kuko hari n'igihe umuntu akubwira ibintu utarabasha gusobanukirwa n'impamvu arimo kubikubwira. Rero ibintu byo kwigaragaza ukuntu utari, ukigaragaza nk'umugore w'umwana mwiza kandi atari ibyo, cyangwa umukobwa w'umwana mwiza, ukigira mwiza birenze ibyo akeneye, biramwirukana. Gatatu, igihe icyo ari cyo cyose mu cyumweru cya mbere, cya kabiri, cya gatatu cyangwa cya kane, utangiye kumwohereza amamesaje agaragaza amarangamutima umufiteho. Ukwezi kumwe buryo utaramenya umuntu, ukamwandikira yuko umukunda, ukamwandikira yuko ari speciale mu buzima bwawe, ari umugabo udasanzwe, biba atari igihe cyo kubivuga.
ntabwo ari igihe cyo kumubwira ko umukunda kubera yuko uba utaramumenya. Iyo umwereka yuko ari home ideal cyangwa ari umugabo rwose w'agaciro w'umumaro mu buzima bwawe, ibyo bintu bimutera ubwoba kandi uba umubwiye byinshi ku buryo yumva urimo kumufunga akigendera. Iyo umubwira gutyo yuko ari umugabo rwose udasanzwe, ari umugabo w'agaciro mu maso yawe, ibintu byinshi kumukunda, yuko wagize umugisha kwa mwarahuye, akari nawe ubivuga cyane, ibi bintu biramwangiza ahita ahubwo agira ubwoba. Noneho ugasanga arabona yuko ushaka n'ibintu by'imibano yako kanya, uramenye na mugabo ukunda ibi bintu ko ari bitatu. Ibintu bitatu nubikora umugabo wari we wese azaguhunga, uzabikwemerera nuko azaba afite ikindi kintu agushakaho. Ariko umugabo ushaka umubano urambye mugitangirana akakubona muri aya mashusho atatu, nago umuramya ahita yigendera, nago umuramisha arigendera. Hari umukobwa rero kubwira cyangwa umugore ukubwira ati umugabo twakundanye rwose byari bishyushye bimeze neza biryoshye, ariko ngiye kubona mbona arandetse arigendeye. Najya ngo utangaze neza yuko igitumye agenda ni ibi ngibi nyine, abatashoboye kubyihanganira kumwereka yuko rwose ubibona yuko cyangwa se ushaka yuko muzagirana kure muzabana, se ibyo bintu biramubangamira cyane cyane yuko n'uyu menyanye n'umuntu hafi aho ngaho ni gakeya hari ikintu umugabo aba guteganyaho. Buryo umugabo azaguteganyaho ikintu mumaranye igihe kinini cyane amaze kukurambagiza koko yarakubenguswa akabona yuko ko ari umugore ukwiye cyangwa se ari umukobwa ukwiye. Iyo umwiyereka ko ari umuntu mwiza rwose, ari umuntu wahatari rwose mu bintu byose, ari umuntu ufite ubwenge usobanutse rwose, ukaba umwereka yuko unamurenzeho, biramutinyisha bigatuma asubira inyuma akigendera. Iyo utangiye kujya umwanikira hatarashira icyumweru kimwe cyangwa se kirangiye ibyumweru bibiri se cyangwa bitatu cyangwa ukwezi, ntabwo ubura akamenya umuntu, ugatangira rwose gushyuhirana mu mamesaje, umuhamagara umubwira yuko umukunda cyangwa se ari spesiyare, ari umuntu ugabo w'agaciro wagize umugisha kwa mwarahuye. Ibyo byose yumva bimuteye ikibazo, akumva agize ubwoba, agahita abona yuko ushaka kuzamufatira mu biganza bye ukamugira ingaruzwa miheto, agatinya akisubirayo. Rero badamu mwitonde ibi bintu, ni ngombwa yuko mureka umugabo akagira first move, akariwe uza, nago umugore ari we uza, ahubwo umugabo ni uza, wowe urikiriza ibyo umugabo ashaka yuko mugenderana kure, niwe ubitangiza, nibwo bigira umumaro. Ariko yari wowe wabishyuke mukabitangiza, uzasanga yuko niyo yakwihishamo mukagirana kure, uzikorera urugo kandi uzavunika kubera yuko niwe wamushotoye, niwe wabishyukemo cyane akakwihorera. Mbese rero uzamufata nk'umwana mu rugo, niyo mpamvu uzamuhora mushwana umutwuka kurya, ukubona ari umugabo udashoboye, udafite responsibility, utazi gufata inshingano. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Nyakira muri comments. Niyo mushya kuri channel, kora like, kora subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Yagiciro kwana namwe, kumwe na idohote w'impuhwe, nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.